Aha, nk'uko mubyumvishe rero, ni Pasiteri Nzara turi kumwe, ndetse ni n'umunyarwenya cyane, akunda gusetsa. Ndabizi nawe uraza guseka tu, byanze bikunze. Hanyuma rero wakomeza uduha iyo nkuru neza uko bimeze. Iyo nkuru nshaka ko mbona imaze gufata umwanya munini, nasaba abasore bagenzi banjye cyangwa se abagabo bagenzi banjye cyangwa se urungano, mukajya mubanza gushishoza no kureba neza uwo mugiye kubana, kuko nk'uko nabivuze, natangiye kare mbivuga, usigaye ujya kubona ukabona umumotari arisumbukuruje ngo ntabwo yabana n'umutayeri, ngo arashaka dogiteri cyangwa ngo arashaka kubana n'umuganga. Wabireba ugasanga nyuma y'igihe gito runaka bashyitse mu rugo, umumotari yahise abona perime gusa, nta shuri yize, ntaki. Wajya kubona ugasanga ikibazo kiravutse. Ntabwo urugero rutagoye. Njyewe mfite umuntu by'ukuri pe, yari yakoraga akazi k'ubukanishi, yakora mu igaraje. Umuhungu arisumbukuruza, aragenda yizana umukobwa arurangije kwiga muri kaminuza, amuzanye aramusaba, aramukwa, barabana. Noneho ngo bamare kubana, urugo rwabo ntirumaze kabiri, umugabo yajya ashyika mu rugo akabona mu rugo ibibazo byatangiye, akabona intonganya zatangiye, yagira ngo asuhuje umudamu, umudamu akamwihorera. Ni wundi icyo bapfaga, wabonaga ko umugabo yaramenye amakuru ko umugore we amuca inyuma. Noneho yajya ataha avuye ku kazi yarushye yananiwe, yamubaza ati: "Se madamu?" Abyo yanamusuhuza gusa, umugore agatangira akamutuka ati: "We stupid, we a cat, a dog, imbécile, makaku, nyakaragata." Noneho umugabo bikamurya mu mutwe, bikamurya, akaryama, ariko akihangana, bugacya agasubira mu kazi. Noneho bukeye rero ageze mu kazi, noneho aricara avuga ati: "Ariko umugore kweri akomeza ntuke kuriya, njye nihangana?" Kandi amaze kumenya ko ibyo byose aba ari ukumutuka. Arataha, noneho nawe ataha yametirije neza neza ibintu byose ajya akoresha kugira ngo nawe amwihimureho. Akigera mu rugo rero, agisuhuza umugore, umugore aba yiteguye kumutuka. Umugabo nawe ati: "Reka nkwereke sasa." Aba aratangiye ati: "We rétroviseur, moteur, chamboma." Umugore arikanga, heraza n'ururimi ni uruki. Umugore ngo yegere rya ati: "Garuka hano we, contact, carburant, moteur." Ati: "Essence, mazutu, peteroli." None ariyo vuga ati: "None Mana yanjye, ibibazo noneho biragwira." Umugore arapfukama, arapfukama, aramubwira ati: "Se we, pneu, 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 machine, pneu, camion, voiture, Toyota." Umugore arapfukama ati: "Mutware wanjye, ngusabye imbabazi, ngusabye imbabazi rwose, sinzongera, ntabwo nari nzi ko burya ibintu byose njya ngutuka ubizi." Umugabo ati: "Buriya na bya bindi byose sasa wazaga umbwira, buriya narabyumvaga, nuko nakwihoreraga we." Birangira bityo. Bakunzi ba Gitangaza TV, ntabwo biba byoroshye iby'ingo, ariko turamushimiye cyane pasiteri rwose. Iyi nkuru ntabwo nari nzi ko ishoboka, ariko burya mu ngo haberamo byinshi. Turabashimiye mwese abakurikiranye Gitangaza TV, ndetse turabashimiye ku bwitange ndetse n'ubufatanye bwanyu mudahema kutugaragariza mukora subscribe, share ndetse na comment. Pastor, ni iki wagenera abakurikiranye Gitangaza TV? Ndabashimira kandi mukomeze gukora subscribe, mudubwire ibindi mubona rwose namwe biba bikenewe mu muryango nyarwanda. Gusa icyo nasaba abazatwumva bose n'abazadukurikira bose, kubaka ni ukubaka, yego, ufashe umwanzuro wo kubaka kandi ukareba ingeso z'uriya mugiye kubana, ukamenya ko ugomba kuzihangana kandi nawe akihanganira izawe, ukamenya ko Imana yamuguhaye uko ari kose, aba apfuye ijisho, aba acitse akaguru, aba ari igikara, uwo niwe Imana yabonye ko agukwiriye, mukwiye kubana gutyo. Murakoze. Ikindi navuga ni uko umugabo akwiye gukunda umugore we, n'umugore nawe agakunda umugabo we. Usigaye ujya kubona ukabona muri iki gihe umugore araca ku mugabo, nta kumusuhuza, nta kumwubaha, nta kumukunda. Nyamara akirengagiza cya gihe n'amajoro araraga mu butayu avuga ngo Imana izamuhereze umugabo. Yamara kumubona ahubwo ukabona wagira ngo abonye ikintu cyo kugerwa, afata uko abyumva. Ejo wabona umugabo nawe, ukabona umugabo nawe nuko nawe bimeze, ntaha agaciro umugore we, ntakimwibuka, ntiyibuka n'amajoro yaraye nawe avuga ati: "Imana uzanyubakira urugo." Icyo tubasaba rero ni muganduke, mwubahane kandi mumenye ko urugo koko ari ryo juru rito. Kandi umugore mwiza ni ikamba ry'umugabo we. Mukwiye kubana neza, mukubahana kandi mugafashanya kugira ngo mwese muzagezanye mu ijuru. Turabashimiye abakurikira Gitangaza TV. Amen. Imana ibahe umugisha. Pasiteri Nzara tuzongera tumugarure kuri kamera za Gitangaza TV. Murakoze cyane.